makuru koko n'impamo ubundi ukanatubwira niki cyabaye nyirizina. Murakoze. Amakuru yo n'impamo ejo mu saa 8 saa 9 ubwo ubuyobozi bw'igororero bwarimo burekura uyu gororwa ndetse na bagenzi be bandi yagimaze kugera hanze mu igororero ariko akiri mu mbuga y'igororero yafashe imiti arayinywa. Abantu bamubonye bagerageza kuyimwaka kuko yari ikabije ari myinshi, hanyuma bagerageza no kumujyana ku ivuriro ry'igororero kugira ngo ahabwe ubutabazi bw'ibanze, ariko biza kuba ngombwa yuko anahavanwa ajyanwa mu bitaro bya Nyarugenge ari naho yaje kwitabira Imana. Yego. Hanyuma n'imiti y'iki yafashe yari afite uburwayi busanzwe asanganywe burimo isukari ngira ngo n'imiti yo mu mutwe, ngira ngo na pressure, sinibuka neza imiti mu bwoko butandukanye afite, ariko murabizi yuko anaburana yavugaga ko afite ibibazo by'uburwayi, ariko imiti yo ubusanzwe abagororwa iyo bafunguwe baba bayifite. Ushobora no kuba ufite imiti utari wakarangije kuyijyana n'ibisanzwe, ahubwo uburyo uyikoresha nibwo bwadutunguye. nta wari uzi ko yakwitwara gutyo, gusa birababaje kuko yari arangije igihano cye agomba gusubira mu muryango we, ndetse n'impapuro zimusohora mu igororero zamaze gukorwa. Yari ategereje abo mu muryango we kugira ngo baze bamujyane, abakoze ibyo ngibyo mu by'ukuri byatunguranye. Yego, ubu ngubu se hagiye gukorwa iki? Abanyarwanda babonye iri tangazo nk'urwego muhagarariye, harakorwa iki? Uko bisanzwe bigenda ni ukurikiza amategeko, kuko ubu mwabonye ko twashyizemo ko dutegereje raporo y'isuzuma rikorwa na muganga. Mu by'ukuri ibyo ni iby'ibanze tuba twabonye, ariko mu by'ukuri icyateye urupfu cyemezwa na muganga. Iyo raporo rero niyo dutegereje, nayo tuzayibamenyesha. Muravuga ko yaragiye kurekurwa n'ubundi, yaragiye kurekurwa kubera impamvu z'uburwayi, yaragiye kurekurwa kubera ko arangije igihano, mwabisobanura nabyo? Yari yarekuwe, ahubwo ntabwo yaragiye kurekurwa mu buryo bw'impapuro bwanditse. Yari yarekuwe, ariko nuko ibyo yabikoze akiri ku butaka bw'igororero cyangwa se muri compound, ariko ntabwo yari akiri no mu igororero. Yari yasohotse yanahinduye imyenda, yambaye imyenda isanzwe. Rero yari afunguwe kubera yarangije igihano cye cy'imyaka 5 yari yarahawe. Yego, abantu bashobora no kwibaza yari yarakatiwe imyaka 5 kurikiranyweho ibihe byaha n'inkiko. Yari yarakatiwe igihano cy'imyaka 5 kubera icyaha cyo gukurura amacakubiri muri rubanda. Byari bisanzwe se ko hari umuntu wari urangije igihano, uretse kuba uyu nguyu yanyweye imiti yari afite, ashobora gukorera ikindi kintu ku butaka bwa gereza bw'igororero asohoka? Ntabwo mu minsi tuyavuba ahangaha ntabyo numva nzi. Niwe wabikoze, kandi gusa birababaje kandi byatunguranye. Mu buryo busanzwe mu magororero, iyo umugororwa afite imiti agomba gufata umunsi ku wundi, bikorwa biti? Ashyirirwaho uburyo bwo kuyifata, abana nayo, bigenda bite mu busanzwe mu magororero? Usibye nk'imiti wenda byategetswe na muganga yuko yayihabwa akayinywera imbere ya muganga, ariko ubundi indi miti bitewe n'iminsi ushobora kuyinywa, hari ubwo bayiguha ukabana nayo. Ariko noneho kuri iyi kesi yo gutaha, niyo yaba ari imiti wenda ushobora kunywa ari imbere ya muganga, nibura y'uwo munsi wayitwara, ku buryo hagati aho ushobora kugira kirizi uri mu nzira ugenda, cyangwa se igihe utaragera kwa muganga ufunguwe, nk'uko uhabwa ibintu byawe uba warabikiwe cyangwa se n'ibindi byawe wari ufite. Nta gitangaza imiti